byiza nda ego humura ndayikuzanira ikipe iyibugesera ni biyo bya bwenge gusa ngo byigende video nayibonye oya ngo nibigenda biraguruka nka yanjye aye ntama yanjye ni igikara intama intama iyo ntama y'igikara ni inkunguzi nimbi naharu yica nuko ngiye kubona mbona abanyamakuru mbona batuzaniye inkuru naba mu mukino burya ngo hari igihe bajya biherera nabo ubwabo bakajya mu mikino nuko bati rero ikipe ya Bugesera ngo ifite abakinnyi niko bavuga ni ibivugo ngo banywa urumogi ngo mugiye kubapima ngo ikipe yasenyuka kuko nta wasigara noneho babivugaga noneho bafite ukuntu ari nshabiranya nabo babivugaga none hakabaza undi ngo runaka se ntabizi akava ngo reka reka ngo narabyumvise nanjye agahita abyihakana undi ati hehe vuga ngo bararunywa ngo ikikwereka ngo baraho ngo baronze ngo barananutse ngo bari bazima ngo none ngo uwe bazima mvu ngo bamwe ngo bakinnyi bahari wacu ngo batajya mu mavubi ngo ari ikihe ngo barabapima bakabasanga mu rumogi ngo kandi bazi gukina ngo ari n'abahanga mu kibuga bakoraga teste ngo bakora teste ngo bagasanga yewe bikarangirira hese babakunye mu makipe buriya wasanga ari abaganga babo baba bapimye ni abaganga babo baba bapimye kuko ari kuri ari hariya ku kazi bagupimye yego bagusigarana aba hari polisi n'abapimye etaza mino byibiko bikose n'ibihari hafi aho ibikomo baba bifite barabigenga baramutse bagiye nko kuba bakavuga ati tugiye gupima abakinnyi muri rusange ngo yo ngo nta makinnyi twasigarana bati byamera nko gupima abahanga bavugaga oya byamera nko gupima abahanga ngo muzajye nko ku kibuga gupime ngo nimubona hari ukinnye muzanganye ni ngaho ngo ikindi ngo bakeneye rokare ngo rokare y'i Bugesera ngo basasira matera mu kibuga ngo iyo ni rokare nabyumvise nyo baba bari kwiga se iyo video irahari abari gukora icyandikwa hari ukuntu nabonye umutoza mushyashya w'amavubi dufite abakoresha yoga biriya byo ni physical fitness abakoresha yoga bakaba bicaye kuri utwo tumatora n'uduki turi buze nta nubwo ari tumatora akoresha yoga kugira ngo amayoga avemo n'amatabise kandi umve Bugesera ngo ari icyorezo ni ukuvuga ngo nicyo kibazo ngo dufite babivugaga ndumirwa ndavuga ni urubuga rw'imikino noneho rwagenda rwashya ubwo rero nimba mushaka gushira amashira kinyoma akazubwo hari nkwakirukanga muri kiriya kibuga urapi ndanota ngo biruka bateze ngo hari abarunywa shaho ngo yabivugaga rero nkagira ngo hari uwo yaruguriye wasanga harimo nabo barusangiye aho rero b'abanyamakuru bo mu rugo rw'imikino bagiye kujya baduha sho ubwo rero bapime ababi bacu baze batubwire ndakubwiza ukuri izo ntibazivuga ako dusi mukino mukino nabonye wa mama wa mukobwa mukansanga sarimwe yararekeye gusifura yararekeye atari ko yavuyemo ababaye kubera iki za yavuyemo ababaye ngo kubera ko ngo harabifuzaga yuko nyine ngo wasifura uko bo babishaka ese si ibintu bisanzwe hano hose yavuyemo bamwirukanye se cyangwa yarabiretse ariko yagumye mu gusifura mu mpuzamahanga biriya bya VAR ntago azongera kujya mu kibuga hagati cyangwa no ku ruhande yagumye kuri VAR gusa kuri VAR kuko yari amaze amezi atatu ari kubihugurirwa muri South Africa niyo harimo umufungo nyine ariko ibi byane iwacu ngo bamuhamagaye ngo azisife ngo hari nk'umuyobozi w'ikipe ngo bamuhamagaraga ngo aramugenera ya amukorera umuti akavuga ati aya mafaranga aho ya ibyo se si ibintu sinurirwa numva abantu bo muri siporo ibyo bintu birirwa babivuga ngo ikipe ngo yaguze ngo byagenze bite ubwo siko bigendanye bate umusifuzi niwe utera mu kibuga oya umusifuzi hari nk'igihe umuntu yigwisha hari nk'igihe yigwisha bakahita baguha umutuku we wari umwegereye none ndashaka kubaza
umusifuzi gitego cyajya makabesha ngo ari warariririye kandi ari giye ntago haba hari kamera se hano mu Rwanda sibyo byavari bazare kamera zihari ni za telefone nta kamera zihari haga kwirere yo kubaho bacopabo bahagaze hejuru ya stade hejuru y'abantu bakaba bafite gutya buri kamwe ku buryo nta ukupa nta nubakingiriza kugira ngo ibyo nuko nta vare twebwe dufite niho byashoboka niyo yabafite barurayize jiha barurayize baza Faustin vari cyewe mujye mumbwira aho mukinnya araha cyangwa video assistant referee mujye mumbaza abo inkuru numvise zuko ngo banwe urumogi mumbwire n'ukuntu banze kubishyura nibyo nshuhamo naho kumbwira ngo ibyo amategeko n'amabwiriza byo mu kibuga ntibabikureye ndakurahiye nge nanajyayo nkumva umutima urenda kuva ngira ntaramwishe si wagiye kureba gasoja nariyo ehko mfano wa gasoja ariko ndee buryo sindareba umupira na rimwe muri stade urabukeneye rero wa football gasoja ni ikintu uzageje abe na rimwe tuzajyane kureba match y'amavubi ku cyumweru amakero ngo burero izabasangahe mureke mureke mbabwira ikindi mureke ndashaka kwibariza ikindi ubwo najya gusenga mvuyeyo ndashaka kwibariza ikindi mu mipira si ibintu byanjye ariko kugira ngo ukine bisaba imyaka ingahe imyaka yose ufite upfa kububasha gutera kugira ngo uvemo bisaba imyaka ingahe biterwa n'imbaraga n'ubuhanga bwawe kuko hari abatangira bafite na 15 nka 15 niyo avuye mu kibuga afite 45 buretse bisaba imyaka ntabwo waba ufite imyaka ijana ngo ni uko ushoboye gutera umupira ufite imbaraga wawe utera oya da ntibigira imyaka se icyo kibazo nkibajije Faustin azatubwire ntabwo gukina umupira bigira imyaka wowe uko wiyumva ubwawe ni wowe ubwawe uvuga ngo singira ngo se bigenwa n'imyaka hari abarita yaringa bafite imyaka atarane hari abageza 40 hari abageza 45 ndashaka kumenya bahagarara kuri ariko kugira ngo be batagikina rega bariya baje naba barakoresheje imbaraga nyinshi arahari ni umunyakubona umuntu ufite imyaka 50 agikina ni ibitangaza nyine ariko ni ibitangaza kumubona ni nawe wa mbere kabisa ok ntari bi mundi muri 40 n'umuntu aba yashaje umukinnyi 40 n'umukinnyi abamaze gusa nagira ngo mbibaze kuko mfite inshuti zanjye z'abakinnyi bahora kuri Disneva iryo ni iteko nawe uzaje bahora asubu haruno muzanye mahute ngaho none se we hari izina yavuze hari izina yavuze ubwo ko nawe kagere medi umuzanye mahute ndakwisabye nkura mu matiko nunera je navuze ari inshuti zanjye kandi abo ntago ari inshuti zanjye inshuti zawe nizo zora kuri Disneva oya impamvu abantu mbavuze nuko nibo bantu ubu ngubu nka Haruna ari mu bantu bagikina uyu munsi bamaze igihe kinini kabisa umva rero buretse gato umva reba hano nega mato Haruna afite umwana muze kubwira Faustin azabatumire nari mbabwiye kuri aba bantu bavuze ngo bamure umujyi mwebwe ndumva mugiye mu mpaka z'imipira nari mbabwiye kuri aba bakinnyi ngo bibugesera bivugwa yuko ngo banywa urumogi ngo bapimye wakuramo babiri bonyine ngo nta nta nagaruka byose arabisesa umugabo kuneva ngo kwanza ngo bakinnyi bose ngo uramutse ubapimye ngo bafite ngo banywe urumogi ngo kandi rurenze ngo ibipime nuko ikindi babasabiraga lokale ngewe mvuga iyo hari aya matiku niyo batambu ikintu narinzi bugesera niyo batishyura ikintu narinzi bugesera niyo batishyura abakinnyi baraho bicwa n'inzara niho mvuga nibyo bintu mba ndimo naho ibindi n'ibindi babikurikire nibyo nibivugwa na byumvise video ndanayifite bagende bareba ibyo ari byo reka tuve mu bakinnyi ariko rya torero bita ngo ibihame by'imana harimo ikintu bita ngo bombori mu bihame bimeze bite je ndazibaha musoma bari baratinze kubivuga ndazifite tubwire tubwire tutiriwe dusoma wowe yasoma soma mu bihame ati iyo nkuru iri ku isaha kugiye kabisa uri gushaka kwiba credits z'abandi reka tuzibahe iri kugira kugiha akadomo ko ngo n'andi makipe abakinnyi cyabarongora abatoza n'abafana andi makipe abyina nako amatorero
amatorero ubwo narimbanje na maki ubwo makipe yamva eh aho kugira ngo bajye mu bito andi matorero nandi matorero yewe aya yarabyimye ngo bahora bapfa ibirongoranwa n'ibirongora none se abantu bakuze ibyo hari ikibazo kandi ubaze oya ngo bivama amakimbirane bagatana tsomera mu biha ngo bagatana amakipe yababyimye tubwire mu bihamo ko ubwo ugasanga ngo runaka n'umutoza ababyinnyi toza wabakinnyi ababyinnyi ngo ko ngo runaka bari bubyinnyi ngo uribuze mu myitozo ngo akabavuye iwe ngo agafata ka snap ngo akagira atya kabara pastor I'm with thee my coach kaba kubise ku mbuga nkoranyambaga akaba harahiye akuri ko mvuga madamazera aba yabigenda cyangwa madam yaciye kwa coach mwigisha kubyina kandi ushinzwe no gutanga ibiraka uwo ngo ntago azabura ku ilisiti ihamiriza Hello, my people. Welcome back to my vlog. In today's episode, I'm with my coach. I'm with my coach. Akabashize kuri snap. Abandi bakabara bibona. Abandi bakagira batya bagafata snap. Gutone ngo nayo. Kandi ubwo ndi nawe yariyo. Ubwo bahurira mu kubyina ati, utabyina se ntufite avuye. Utavyina ntuvuye mu myitozo. Ati kandi ngo ubu waragiye gusura coach ni uhora imbere.